Nongeye kubasuhuza mwe mukomeje kudukurikirana umunsi ku wundi kuri televiziyo ya Rumaze TV, nizere ko mumeze neza cyane. Uyu munsi ni amakuru y'ibyishimo, ni amakuru dukuruye tumenya neza ko Tukubote noneho ibintu yabishyize mu bikorwa. Mumaze igihe mwumva amakuru acicikana hano ku mbuga nkoranyambaga, mwumva ngo Tukubote ngo yarongoye umukobwa witwa Tricia wagaragaye mu mafilime menshi cyane, ndetse abo bantu bose murabazi ni ibyamamare. Uyu nguyu Tricia yagaragaye mu mafilime agiye atandukanye, mu Mukire Millionaire cyangwa se muri The Homeless Girl. Hanyuma uyu mugabo bita Tukubote yagaragaye mu mafilime menshi cyane agiye atandukanye, uri kumva ko noneho uyu mugabo ari icyamamare gikomeye cyane. Rero amaze igihe avuga ngo mujye muvuga ngo intama zarankandagiye, ariko siko biri. Mu by'ukuri yatubwije ukuri, aravuga ngo njyewe hari ibintu nabanzaga gushyira ku murongo, nubwo se mwamfataga nk'ikiremba, ariko ibyo byose narabyumvaga nkabyihorera, kubera ko njyewe nari mfite ikintu nyamukuru nibitseho. Icyo kintu wambaza ngo ni igiki? Ni ukuvuga ngo Tukubote yari afite umukecuru, ubwo ndavuga mama we, umukecuru barakundanaga cyane, Tukubote amwitaho, umukecuru nawe mbese nyine abantu babanye neza, nawe uba ubibona. Hanyuma basinyanye amasezerano ko Tukubote atazamuva iruhande. Buriya uko ubibona, uko Tukubote yajya itaha iwabo, ise yarapfuye, noneho asigarana na mama we. Noneho mama we aravuga ngo njyewe Tukubote mwana wanjye, we kwishinga abagore, njyewe emera tubane, nzaguha icyo ushaka cyose. Mu by'ukuri Tukubote niwo mwana gusa bari bafite, kandi ubuzima buri hanze aha muba mubuzi, iyo umuntu amaze gusaza, buriya bajya bavuga ngo gusaza ngo ni nko gusahurwa, gusaza ni ibintu bibi cyane, nubwo se bamwe bajya babyifuza ntawamenya, ariko mama Tukubote we yavuze ko gusaza atari ikintu cyiza, ahubwo Tukubote agomba kumuba hafi mpaka yitabye Imana. Rero byaje kuba nabi, umukecuru yitaba Imana, hanyuma Tukubote niwe afata umwanzuro wo kurongora. Mbaza ngo ni uwo mukobwa yarongoye, nawe uri kumwibonera, bamwita Tricia. Mu by'ukuri ikinzanye aha ngaha nkanjye w'umunyamakuru, ngiye kubasesengura ibintu byose kugira ngo mwumve akantu ku kandi. Muri make Tukubote muramuzi neza cyane, kiriya gihe akina mu Mukire Millionaire, byabaye ngombwa ko ahuramo n'uyu mukobwa witwa Tricia, hanyuma uko bagenda bakinana role bagenda biyumvanamo, birangira Tukubote arongoye Tricia, Tricia nawe aramwemerera. Buriya bajya bavuga ngo Tukubote muri make afite imyaka 52, ariko Tricia afite imyaka 25. Ibaze ngo kamwikubye kabiri, kuki yamwemeye? Buriya bajya bavuga ngo amafaranga nicyo kintu cya mbere kirongora. Buriya amafaranga navuga ko ariyo arongora. Uko umuntu ngo yaba ameze kose, w'umusore cyangwa se w'umukobwa, afite amafaranga nta muntu wamwanga, abenshi murabizi neza cyane. Iyi si yacu yarahindutse, mbere umuntu yakundaga umuntu ntacyo amukundiye, avuga ati n'urukundo niyo nta kintu ufite, niyo waba nta kintu ufite njyewe nagusanga, ariko ubu ngubu igisigaye gikora ni amafaranga gusa. Rero guys, rero njye ndabakunda, aya makuru niyo nari mbacishirijeho, mwihangane ntabwo twiduheruka, ariko twagarutse. Ni ukuvuga ngo hari ibintu twe turi gushyira ku murongo, ariko ubu ngubu ndumva byakemutse. Rero mudukurikirane kuri subscribe, mufungure inzogera kugira ngo tujye tubona amakuru yose agiye atandukanye. Aka kantu urakamenye, Tukuwote yazanye umugore bamwita Tricia. Nizere ko nawe bigushimisha nk'uko natwe biba byadushimishije, kuko Tukuwote yari agize imyaka iteye ubwoba, 52, nta mufasha afite, ariko size yamuzanye. C'est ça.